Shuti bakunzi ba televiziyo Plant Face TV turabaramukije abadukurikira ku isi yose kandi tuboneho no kubifuriza kutangira umwaka muri uku kwezi kwa mbere mukawutangirana ineza y'Imana mukawutangirana ubutsinzi bw'Imana mukawutangirana amahirwe masa abadukurikira utamerewe neza turakwifuriza kugira ngo ikiganza cy'Uwiteka kigukoreho amazina ni kwa kundi n'Igihe Murenzi nk'abatumiri mutumirwa musanzwe muzi mukunda cyane uwo nta wundi n'Evangelist Kwizera Jean Pierre akaba rugiye kugezaho ijambo ijambo ry'Imana kandi ziko muzahabwa umugisha muzamukurikirane murangize inyigisho ze muzahabwa umugisha mbona no kubasaba rero kugira ngo mukoreshe mukore subscribe kugira ngo mukande no kunzogera kugira ngo ibyo dukora byose bizajye bageraho byihuse Kwizera turakwakire kuri Prayer and Face TV ugubwe neza cuti bakundwa cuti z'umusaraba twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu nanone kandi ni mwene so Evangeliste Kwizera Jean Pierre ningimana ishimye ko tuganira ijambo ry'Imana ndagira ngo uyu mwanya dusenge hanyuma twumve icyo Imana ivugana natwe kandi ube maso nuba maso ntabwo uri busigare uko waruri nuba maso ntabwo uri busigare uko warumeze reka mbabwire nshuti z'umusaraba uyu munsi n'ahandi byiringiro by'abera biri n'ahandi ibyiringiro by'abizera biri uretse kuri Kristo wenyine reka dusenge data turagushimye mu izina rya Yesu nyemerera ijambo ryawe uriherekeresha imirimo n'ibitangaza kandi imitima y'ubwoko bwawe izaryumva izahemburwe nawe kandi mwami imbaraga zisumba byose reka zigaragare muri iri jambo unyemerere buri mwe wese data nyiringabo imana abone kugira neza kwawe mu izina rya Yesu Kristo amen Imana iduha n'umugisha haleluya ndashaka kuza n'itangazo rero uyu mwaka nkuza n'itangazo ry'uyu mwaka ngo hari ibintu Uwiteka aze gutwama hari ibintu Uwiteka aze gucogoza ku buzima bwawe hari ibintu Uwiteka aze kunetareza ku buzima bwawe birashoboka kuba hari ibyo umaze iminsi wararambiwe birashoboka kuba hari ibyo umaze iminsi warategereje ukabona ntibikunda nkuza n'itangazo rivuga ngo guma ku gicaniro haleluya guma imbere y'Imana wicike intege wisubira inyuma haleluya Imana uri imbere yayo ntabwo ikoze isoni ntabwo igitererana umuntu wayizeye ntabwo igitererana abayisunze Imana ishimwe cyane haleluya reka mbabwire nshuti z'umusaraba n'ahandi hari ubutabazi n'abindi byiringiro by'abera uretse Kristo n'abindi byiringiro by'abakristo uretse Kristo wenyine niba hari ahandi ufite ibyiringiro niba hari ahandi utegereje ubutabazi reka nkubwire urishuka uri uribeshya n'ahandi hari ubutabazi uretse ku Uwiteka Imana n'ahandi hari ukurengerwa uretse ku Uwiteka Imana n'ahandi hari ugukira uretse ku Uwiteka Imana n'ahandi Imana ishimwe uyu mwaka wa 2022 nagira ngo utangirane ingamba nshya nagira ngo utangirane imbaraga nshya Imana ishimwe ugume ku gicaniro we gucika intege we gusubira inyuma guma ku gicaniro wiyongeremo imbaraga zo gusenga wiyongeremo imbaraga zo kubana n'Imana wiyongeremo imbaraga zo kwegerana n'Imana twegeranye n'abantu ntitwagira icyo tubona twegeranye n'ibintu ntitwagira icyo ariko nitwe haleluya Mana ishimwe cyane n'ahandi hari umunezero uretse kuri Kristo Kristo ni utanga amahoro yuzuye mafaranga ufite ntiyaguha amahoro modoko nziza ugenderamo ntiyaguha amahoro imitungo ufite ntiyaguha amahoro Mana ishimwe Yesu ajya kujya mu ijuru yahamagaye abigishwa agiye kuba ibyasezeranijwe arababwira ngo mbasigiye amahoro ngo ariko ngo ntabwo nyabahaye nk'uko isi yatanga ngo ahubwo imitima yanyu haleluya imitima yanyu nigubwe neza imitima yanyu ye kubahagararamo mwumve muguwe neza reka mbabwire inshuti z'umusaraba Kristo
ni wowe nyutanga amahoro amahoro Kristo atanga ntabwo ameze nk'ayaba amahoro Kristo atanga ntabwo ameze nk'ayisi tanga amahoro Kristo atanga haleluya aranezeza atumuririmba mana ishimwe atumuririmba amahoro atumusa neza amahoro atuma umutima wawe ugubwa neza aya mahoro ntabwo tuyakura mu mafaranga ntabwo tuyakura mu butunzi nubwo benshi bishuka bakumva ko ahari aho wenda ubonye amafaranga ubonye ubutunzi bw'ibifatika ariko waba ufite amahoro reka nkubwire n'ababifite ntabwo bafite amahoro ariko abantu bafite Kristo muri bo abantu bafite Kristo muri bo haleluya nibo bafite amahoro nibo batuje nibo baguwe neza Imana ishimwe kuko umuririmbyi yaravuze ngo tugufite ntabwo twifuza undi murengezi dufite Kristo mu mitima yacu dufite Kristo muri twe ntabwo twifuza undi murengezi Imana y'amahoro niduhana umugisha ayo mahoro ndayagusabiye ayo mahoro nyakwatuyeho mu izina rya Yesu mu kazi kawe aya mahoro Kristo atanga ntakubeho mu rugo rwawe aya mahoro Kristo atanga nabe mu rugo rwawe aya mahoro Kristo atanga nabe mu bana bawe aya mahoro Kristo atanga nabe muri business ya umva aya mahoro nabe muri wowe Imana ishimwe aya mahoro nakugeraho uzagira kunyurwa aya mahoro nakugeraho uzagira umunezero uzagubwa neza uzagira ibyiringiro bya none by'ubuzima bwa none n'ubuzaza erega impamvu abantu biyahuye bariho nuko nta mahoro wikwigirira nabi Kristo niwe utanga amahoro wikwigirira nabi wikwisuka Kristo niwe utanga amahoro Imana iduhane umugisha kandi Imana itugirire neza aya mahoro Kristo atanga nabe mu mutima wawe aya mahoro Kristo atanga nabe muri wowe Imana ishimwe muza nitangazo rero rivuga ngo muri uyu mwaka n'ubuhanuzi bukomeye Imana ishimwe bwakire nk'ubuhanuzi bukomeye uyu mwaka ndavugana nawe wasenze Imana ndavugana nawe wiringiye Imana ntiwiringire abana b'abantu ntiwiringire ibifata ibintu ubona ntiwiringire abakomeye muziranye ukabariringiye Imana ubuhanuzi n'ubwawe uyu mwaka wa 2022 ubuhanuzi ni wowe bumanukiye ndavugana n'umuntu wizeye Imana nagira ibindi ayibangikanya nabyo ndavugana n'umuntu wiringiye Imana nagira ibindi yiringira akaba ariyo yiringira amaso yawe haleluya akiringira ukayahanga ku Uwiteka wenyine ni wowe ubuhanuzi bumanukiye reka dusome ijambo ry'Imana Imana ishyize ku mutima wanyu imbwiye ko ari ubuhanuzi bw'aba bantu maze kuvuga Imana tugirire neza turasoma muri Yesaya ibice byaho 25 ku murongo wa 5 ni ijambo ry'ubuhanuzi kadusome mu izina rya Yesu haranditswe ngo nk'uko ubushyuhe bwo mu gihugu cyumye bukurwaho n'igicucu cy'igicu niko azatwama induru z'abanyamahanga agacogoza ibyivugo by'abanyamwaga Imana iduhana umugisha reka nsubiremo iri jambo haranditswe ngo nk'uko ubushyuhe bwo mu gihugu cyumye bukurwaho n'igicucu cy'igicu niko azatwama induru z'abanyamahanga agacogoza ibyivugo by'abanyamwaga haleluya ubu ni ubuhanuzi bwawe ni ubuhanuzi bwa wowe wiringiye Imana ni ubuhanuzi bwa wowe wizeye Imana Imana iravuze ngo nk'uko ubushyuhe bwo mu gihugu cyumye bukurwaho n'igicucu cy'igicu haleluya nguko nguko niko Uwiteka aje gutwama induru z'abanyamahanga agacogoza ibyivugo by'abanyamwaga mu ijambo rimwe hari ibyo Uwiteka aje gucogoza hari ibyo Uwiteka aje gutwama ku buzima bwawe wowe wari ucitse intege Imana ishimwe wowe wari unaniwe wowe wari usubiye inyuma utegereza amasezerano y'Imana igihe kinini utegereza igihe kinini bibaye imyaka byarenze iminsi biba mezi biba imyaka ariko nashaka kukubwira iri tangazo Imana ivuganye nanjye ngo mubwire ngo hari ibyo Uwiteka aje gutwama
hari ibyo witeka aje gutwama ku buzima bwawe, hari ibyo witeka aje gucogoza ku buzima bwawe, kubera ko ari Imana wiringiye, kubera ko ari Imana wizeye. Iri jambo ryabwirwaga Yesaya, aravuga Imana iravuga ngo nk'uko ubushyuhe bwo mu gihugu cyumye, ibaze igihugu kirumye hari ubushyuhe bukomeye cyane, ubwo bushyuhe bukurwaho n'igicucu cy'igicu bugaba bukuwe. Imana ishimwe. Nguko nguko ni ku Uwiteka aje gutwama induru z'abanyamahanga agacogoza kandi ibyivugo by'abanyamwaga. Ni ijambo ry'ubuhanuzi. Nshuti y'umusaraba, hari ibyo ubona byari bikugoye, hari ibyo ubona byari bikuruhije, hari ibyo ubona byari bikubujije amahoro, Imana ije kubitwama, Imana ije kubitwama, Imana ije kubicogoza, kuko ariyo wiringiye, kuko ariyo wizeye. Imana ishimwe. Jambo ryaravuze ngo aba barahirwa abo Imana irimo ivugana nabo, ngo abiringiye Uwiteka ngo bameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyezwa, ngo ahubwo ruhamye iteka ryose, ngo kandi nk'uko imisozi igose Yerusalemu, ngo ni ku Uwiteka agose abantu be uhereye none ukageza iteka ryose. Reka nkubwire inshuti y'umusaraba, we gucika intege, we gusubira inyuma, we gucogora, Imana wiringiye irakugose, iri kumwe nawe, ntabwo uzakorwa n'isoni. Erega ibyari bigambiriye kugukoza isoni ni byinshi. Muri urwo rugo rwawe, mu rugo urimo, kuri icyo gisasiro urimo, ndagira ngo umanurire ubuzima bwawe, ibyari bigambiriye kugukoza isoni ni byinshi, ariko kuko wiringiye Imana ishobora byose, ariko kuko wiringiye Imana ifite imbaraga, ariko kuko wiringiye Imana ikomeye, ntabwo uzakorwa n'isoni, ntabwo uzamwara. Haleluya. Yesaya yarabivuze, aravuga ngo kuko Umwami Imana izantabara, nicyo gituma ntamwara, ngo nicyo gituma nkomera mu maso yanjye wakamera nk'urutare, ngo kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni, nzi yuko ntazakorwa n'isoni, ngo kuko unsindishiriza ari hafi. Ntabwo umurengezi wawe yapfuye, ntabwo umurengezi wawe yapfuye, umva, ntabwo Imana wiringiye ntaho yagiye, wikwigirira nabi, wikwiyambura ubuzima, wikwishora mu bibi ngo kubw'igihe umaze utegereje Imana naho yagiye, Imana ije kukugirira neza, Imana ije kubohora ubuzima bwawe, Imana ije kubohora ubuzima bwawe, ije kukurengera muri icyo kibazo urimo, muri izo ntambara urimo, muri ibyo bikuruje, ngo abarozi bakumereye nabi, ngo barakoroga ngo iminsi yose, ngo buri munsi ngo nuryama. Haleluya. Ndavugana nawe, umaze igihe kinini wabuze ibitotsi, uraryama ukabura ibitotsi, ariko Imana ije kuguha ibitotsi, humura, Imana ije kukurengera, humura, Imana ije kugutabara. Umaze igihe kinini Imana yavuganye nawe mariyaje, Imana yavuganye nawe ubukwe, umaze igihe kinini warategereje, ntabwo urimo ubibona, ariko reka nkubwire inshuti y'umusaraba, Imana ije kukurengera, Imana ije kubisohoza, kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere, kuko ari nta jambo Imana isezeranye ngo ye gusohoza. Reka mbabwire inshuti y'umusaraba, Imana ntabwo ijya ivuga amasigara cyicaro, Imana ntabwo ivuga amasigara cyicaro, iyo ivuganye n'umuntu irabisohoza. Birashoboka kuba byatwara iminsi, ariko ntabwo ari uko ikwanze, ikunyuza mu bikomeye kugira ngo uzabe ukomeye, numara gukomera uzakomeza abandi bazaba barimo guca muri bya bindi nawaciyemo, ubabwire ngo burya hariya nanjye narahanyuze, burya buriya buzima nanjye nabunyuzemo, burya nanjye kiriya kigeragezo nanjye nahuye nacyo, Imana irantabara, Imana irandengera. Reka nkubwire inshuti y'umusaraba, ibyo ngibyo Imana irimo kugucishamo ni ukugira ngo ikuremere ishimwe rizatuma nayo ishimwa, ni ukugira ngo ikuremere ishimwe rizatuma nayo ihabwa icyubahiro, abantu bagakizwa ku bwawe, abantu bakavuga ineza y'Imana, abantu bakavuga gukomera kw'Imana ku bwawe. Irashaka kugukorera igitangaza kizatuma nayishimwa. Uyu mwaka ni umwaka Imana ije kugenderera n'abantu kuruta mbere, kandi ni umwaka Imana ije gukura urukungu mu masaka.
uyu ni umwaka Imana ije kugirira neza abantu bayiringiye, ni umwaka Imana ije gusohoza amasezerano y'ibyo yavuganye n'abantu bayo. Imana yabwiye ngo mbabwire ngo uyu ni umwaka Imana ije guhora inzigo, uyu ni umwaka Imana ije gusubiza abantu, kandi uyu ni umwaka Imana ije guhana. Mani tugirire neza bantu benshi, mureke message nyivuga abantu benshi bananiwe kumvira Imana. Ni umwaka Imana ije guhana, kandi ni umwaka Imana ije gusubiza. Rero reka mvugane n'aba bantu biringiye Imana bamaze igihe kinini bategereje, birashoboka ko hari ugiye gucika intege ugiye kubivamo. Reka nkubwire, iyongeremo imbaraga, Kristo aje kukurengera. Iyongeremo imbaraga, Kristo aje kugusubiza. Iyongeremo imbaraga, ntabwo ugipfuye, ntacyo kibaye. Hari ubutabazi muri iri janse ku buzima bwawe, hari ubutabazi muri abo bana bawe, umva, hari ubutabazi bw'Uwiteka ku buzima bwawe, kubera ko ariwe wiringiye. Mana ishimwe. Kandi ibyo wabonaga nk'ibikomeye, ibyo wabonaga nk'ibiteye ubwoba, ibyo wabonaga nk'ibiruhije, ibyo wabonaga nk'ibikwasamiye, haleluya, hari imbaraga zisumba byose, hari imbaraga z'Imana zije kubumba iyo minwa wabonaga ikwasamiye. Ijambo ryavuze ngo niko azatwama. Gutwama ni ugucecekesha, ni ukuzibya. Hari ibyo Uwiteka aje kuzibya, hari ibyo Uwiteka aje gutwama, hari ibyo Uwiteka aje gucecekesha ku buzima bwawe, hari ibyo Uwiteka aje gucogoza, aje kunetraliza ku buzima bwawe. Ubwo burwayi, iyo diabete, iyo kanseri, iyo hepatite, ibyo byakubayeho karande, Uwiteka aje kubinetraliza. Haleluya. Uwiteka aje kubinetraliza, Uwiteka aje kubitwama mu izina rya Yesu. Mana yacu nishimwe cyane. Urwo ruzi rero, urwo rubuyero rukumazeho igihe, Imana ije gutwama, ubona icyerekezo. Uyu ni umwaka Imana ije gukura abantu mu rungabangabo, uyu ni umwaka Imana ije gutabara abantu bayiringiye, uyu ni umwaka Imana ije gutabara abantu bagumanye nayo. Mana yaravuze ngo, Yesu yaravuze ngo abwira abigisha bavuga ngo nimwe mwagumanye nanjye, mwihanganana nanjye, arango nanjye mbabekiye ubwami, nanjye nje kubagirira neza, nanjye nje kubarengera, nanjye nje kubatabara. Imana ishimwe. Nta kindi kizanye Imana ku buzima bwawe ni ukugira ngo ikurengere. We guheranwa n'iterabwoba ry'abadayimoni, we guheranwa n'iterabwoba ry'abarozi, oya, erega n'uriya mwaka baba baraguhitanye, ariko Imana yarakuzigamye. Nta kindi yagusigarije rero ni ukugira ngo wamamaze ishimwe ryayo, ni ukugira ngo uvuge gukomera kw'Imana, ni ukugira ngo uvuge imbaraga z'Imana, ni ukugira ngo uvuge haleluya, nagira ngo ugire ibyiringiro muri wowe, kandi ugire ibyiringiro bifite ubugingo, kandi ugire ibyiringiro bikomeye, kandi ugire ibyiringiro haleluya bigutera guhamya gukomera kw'Imana. Imana yacu ni ishimwe cyane, Imana yacu ni ihimbazwe. Subiza amaso inyuma wibuke ko hari n'ibyo yakoze bigutera ibyiringiro ko n'ibi ngibi ije kubikora. Haleluya. Imana itanze ubwenge mu bana, maze igihe kinini usengera abana ngo Imana ibahe ubwenge. Imana itanze ubwenge mu bana, umaze igihe kinini usenga, hari amasezerano y'Imana yakubwiye, ariko ngo wibaza ngo aho bizaca, wibaza aho bizanyura, ntabwo aho bizanyura bikureba. Haleluya. Yabivuze, n'Imana ifite inzira nyinshi, n'Imana ifite imbaraga, n'Imana ifite ubutware. Haleluya. N'Imana ishobora byose, ifite inzira nyinshi. Muririmbyi yaravuze ngo Mana si rimwe kandi si kabiri nabonye ineza yawe, natekereza nawe unkurikiranye, nawe uneza amatwi. Ntabwo ari rimwe, nta nubwo ari kabiri wabonye ineza y'Imana. Neza y'Imana yaragaragaye ku buzima bwawe, kandi ibihe urimo gucamo, ibihe waciyemo bye kukumara imbaraga zo gushima. Kristo arakomeye, Kristo aracyagutegeye amaboko. Ni umunyembabazi, ni we wenyine ugufitiye impuhwe.
ni wowe wenyine ugufitiye urukundo, ni wowe wenyine witeguye kugutabara, ni wowe wenyine witeguye kugukura muri ubwo buzima waburi icyerekezo, ni wowe wenyine uvuga bikaba yategeka bigakomera. Kandi amahirwe dufite namwe nuko twamumenye. Mane shimwe amahirwe ufite mu Kristo, amahirwe ufite mu rokore, amahirwe ufite mu nyamasengesho, nuko ufite Kristo muri wowe. Erege yatabawe aba hawe nagwa bakibukwa. Iyo ataba Kristo ahawe haba hari bagiranye. Iyo ataba Kristo nta nubwo ubukivugwa. Iyo ataba Kristo Imana ishimwe nta nubwo ukibukwa. Ariko Kristo yarakuzigamye. Imana ishimwe nta kindi yakurindirije rero. Ntabwo akurindirije ngo ubabare. Yeremiya yari bivuze aravuga ngo ntabwo Uwiteka anezezwa no kubabaza umuntu iteka. Ntabwo Imana inezezwa no kubabaza umuntu iteka. Nshuti y'umusaraba, wowe uriho ubabara uyu munsi wa none, wowe uruhijwe n'ubuzima, wowe uruhijwe n'urushako, wowe uruhijwe n'ubukode, wowe uruhijwe n'ibibazo n'intambara zitandukanye urimo ucamo. Kuko hano mu mwisi twese duca mu bitandukanye, duca mu binyuranye, bintu birushya binaneza imitima yacu. Ariko reka nkubwire inshuti y'umusaraba, Kristo ni umurengezi, ni umutabazi, niwe uhoza abarira, niwe uhoza abarira, niwe uruhura abarushye, niwe utabara abamutabaje, niwe wo kwiringirwa, niwe wo kwizerwa, niwe wo gupfukamirwa, niwe wo gusengwa, niwe wo haleluya wo kwikoreza ibyo bikugoye, ibyo bikuruhije. Murimbyi yaravuze ngo imitwaro yawe uyizane kuri Yesu ntago ajyananirwa. Aje gutwama rero induru z'abanyamahanga, hari ibyo aje gutwama, hari ibyo aje gucogoza ku buzima bwawe, kugira ngo bimenyekane ko ari Imana wizeye, kugira ngo bimenyekane ko ari Imana wiringiye. Nawe ugiye gusohokera mu mbyino z'abanezerewe, nawe ugiye kuvuga haleluya, nawe ugiye guseka. Uyu munsi wa none nta jambo wari ufite, wavuga iki? Mana ishimwe, wavuga iki? Abantu bagufasheho ijambo bahora bakubaza ngo bigeze he, bahora bakubaza ngo bimeze gute. Ariko reka nkubwire, umva ijwi ry'Uwiteka, Imana ije kugutabara, Imana ije kukurengera, Imana ije kugaragaza gukomera kwayo ku buzima bwawe, Imana ije kuzamura ibendera ry'ubutsinzi ku buzima bwawe. Imana lastive a bonne qui distance, Imana ije kukurengera, ije kuzahura ubuzima bwawe, ije kugukiza iyo ndwara yakuba yakarande. Imana itugirire neza, Imana iduhane umugisha. Reka dusenge Imana, reka dusenge Imana. Uwiteka Imana yawe, bwira umutima wawe, umutima wawe utuze, ubwire ko hari ibyo Uwiteka aje gutwama, ubwire ko hari ibyo Uwiteka aje gucogoza, ubwire ko hari ibyo Uwiteka aje gushyiraho icyerekezo. Wowe wari wabuze icyerekezo, wabonaga warebaga epfo ukareba ruguru, ukareba impande n'impande, ukabona nta butabazi. Reka nkubwire, Kristo aje kugutabara, Kristo aje kukurengera. Data mu izina rya Yesu Kristo, uri Imana ishobora byose, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ibohora. Senge buri umwe wese wakurikiranye ijambo ryawe, nyemerera umuboho, nyemerera agira ibyo utwama, nyemerera agira ibyo ucogoza ku buzima bwe, umuremera amashimwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom, shalom.